Abakunzi ba Rubavu Bayanseri turabasuhuje cyane mukomeze mugubwe neza. Amakuru yanyu, amakuru yacu twebwe Rubavu turaho. Rubavu Bayanseri yabazaniye inzu y'imari cyane, imari no kuvuga ngo ni inzu ihendutse kandi nziza, iri ku giciro utabona ahandi cyangwa se ku giciro kidasanzwe. Ifite ibyangombwa byuzuye, iragurishwa ariko yagurishwaga miliyoni 25, ariko ubu tuvugana ufite miliyoni 19 cash wihuse wayegukana. Ni inzu ifite ibyumba 3 na salo na salamanje na toilette mu nzu. Parcelle ifite 20 kuri 15. Ni inzu nziza irimo amakaro, irarangiye nkuko mubibona, ifite jaride, ifite parking y'imodoka, ifite ibaraza ryo mu gikari n'iryo kuri salo. Ni inzu nziza, ifite igikari, ifite igikoni cyo hanze, ifite byose n'ikigega n'iki byose birimo. Inzu rero twayikatuye kubera dukeneye amafaranga byihuse rwose kuri miliyoni 19 wayegukana tukajya gukorera mutation inzu ukayegukana. Iyi nzu iherereye i Rubavu mu murenge wa Rubavu, urenze kuri stade gatoya kuri paruwasi ya Muhato ihari, ugafata umuhanda gatoya ujya mu Byahi, ukitangira urenze iyo rompuwe iri mu veni gatoya. Iyo nzu niho iherereye, iri mu kagari ka Byahi mu murenge wa Rubavu mu mudugudu w'Isangano. Iyi nzu rwose kuri ayo mafaranga yashakaga miliyoni 25 nkuko no kuri video ibanza twabashyizeho, ariko ubu twayikatuye byihuse kuko ntago yenda gutinda. Ufite miliyoni 19 rwose twajya kugukorera mutation inzu ukayegukana. Iyi nzu ni nziza cyane, ikoreye amasuku yose, no guhita winjira mu marange, makaro, buri kimwe cyose no guhita winjiramo gusa. Ifite ibyumba nkuko nabivuze, ifite ibyumba 3 na salo na salamanje, ikagira na toilette, ikagira ibikoni byo hanze. Iherereye mu Rubavu nyine nkuko nabivuze, ifite jaride nkuko mubibona, irarangiye nta kintu na parking y'imodoka iri ku muhanda, iri muri avenue nziza. Ni inzu nziza kabisa. Miliyoni 19 iyi nzu rwose ndakeka nta handi wayibona hano mu karere ka Rubavu nkurikije n'ibiciro bihari n'iki. Twayihananuye rwose, twayihananuye. Ushaka inzu, ufite gahunda yo kugura inzu Rubavu, ufite ayo mafaranga rwose, yaba kwinjiza kuko n'abayibamo barayikodesha, washaka kuhatura, washaka kubika amafaranga hano, rwose ni inzu nziza ku giciro iriho, rwose ni inzu isobanutse. Turagusaba rero rwose, aho ngaho twanditse miliyoni 25 ariko buno ni 19, miliyoni 19 rwose inzu ikaba iyawe. Ubu twayikatuye miliyoni 19 yavuye kuri 25. Ni karibu rero, mwaduhamagara kuri nimero zacu 0788 11 75 255. Iyo nimero iyo ushaka utwandikira kuri WhatsApp cyangwa ukaduhamagara bageze ni Rubavu. Duhora turi ku murongo kandi twiteguye kubakira kugira tubereke ibi byiza cyangwa se tubahe serivisi mushaka. Iyi nzu rero nababwiye twayikatuye, iyi ni Rubavu Bayanseri. Tubibutsa gukora subscribe kuri iyi channel izajya ibagezaho amazu agurishwa n'akodeshwa n'ibibanza mu karere ka Rubavu, kandi tubizeza ko turi kubategurira ibyiza mu minsi iri imbere. Rwose ibintu bigiye gusobanuka, tugiye kujya tubagezaho amazu menshi kandi afitiwe amakuru ahagije kandi ari ku biciro byiza. Rubavu Bayanseri rero, hari abantu bamwe bajya baduhamagara bari hanze y'igihugu, abari kure cyane rwose mu bihugu bya kure, tukavugana, hari abo duhura, hari abo duha serivisi kandi ibintu bikagenda neza rwose. Turabishimiye kandi rwose tubifuriza bonne chance mu byo mukora. Washaka kugura inzu mu karere ka Rubavu, washaka gukodesha,
rwose ni karibu ukaduhamagara tubikora neza. Abo tumaze gukorana barabizi, byagiye bigenda neza, turanga ubutaka dufitiye amakuru yose ahagije, ku buryo rwose iyo hari aho tubonye hari ibibazo cyangwa se amakimbirane amwe y'ubutaka, rwose ntabwo tubikubwira mbere cyangwa se ntitwakurangire bikabanza bigakemuka. Amazu tuba twabahaye ni amazu tuba dufitiye amakuru yizewe, ku buryo tugufasha tukaherekeza paka ukoze mitasiyo ubutaka waguze cyangwa se inzu waguze, ukayegukana mu buryo bwemewe n'amategeko, ibipapuro cyangwa se icyangombwa cy'ubutaka kikakwandikwaho byemewe mu nzira nziza. Niyo mpamvu rwose kutagana Rubavu Buy and Sell, sinzi waba wahisemo nabi rwose. Ni karibu mukore subscribe rero kugira ibintu byiza tubategurira bijye bibageraho, kandi tubibutsa kugura iyi nzu rwose ni ku giciro cyiza. Wadusanga kuri Facebook, kuri YouTube ariho turi, no kuri Instagram. Murakoze cyane, mugire ibihe byiza.